fata iminota mike cyane dusangire iyi nkuru y'urukundo iryoshye kubi. Dutangiranye n'umukobwa wari wikoreye ifu, arimo agenda avuga ati gura ifu yawe iryoshye, ngwino ufate akawe hakiri kare, iyi fu iraryoshye. Arimo aratambuka yahuye n'umusore, umusore wari hafi aho akomeza kwitegereza umukobwa uri kugurisha ifu yikoreye ku mutwe, abona n'umukobwa mwiza cyane. Arangije aramubwira ati umva yewe garukaho gato nkubwire. Ubwo rero uno mukobwa yahise amubonamo umukiriya, arangije ahita agaruka. Ndetse yari umukobwa mwiza ariko nanone w'umukene, kandi nanone ubukene ntabwo biba bisobanuye ko umuntu atariho. Ubukire buriya bwa mbere ni ubuzima. Umukobwa yaraje yegera wa musore aramubwira ati bosi wari umpamagaye urashaka kugura ifu se? Ati cyane rwose nkeneye ifu. Ati ariko nanone ikibazo ni kimwe, ndashaka kuyigura yose kandi nta modoka nazanye ngo wenda nyijyane mu rugo. Ati nyine ndashaka ko uza tukajyana mu rugo ukantwaza nkahita nyigura iyo fu yose wazanye. Umukobwa naje aravuga tukayigura yose. Ati ubwo nangahe? Reka mbare numve. No kuvuga ngo ufitemo n'ibihumbi 12 by'amanero, niyo yonyine uri buze kuyishyura, hanyuma rero uhite nyigwa nta kibazo. Uyu aravuga ati okay ngaho rero ngwino tujyane mu rugo bundi rero nkwishyure. Umukobwa wanze kugira impungenge, ngo tujyane mu rugo? Oya rwose narinzi kuri bunyishyurira hanga nkayiguka yijyana. Aterega humura ntabwo uri bwinjire mu gipangu, nta kibazo uraguma hanze y'igipangu ngende nkuzanira amafaranga, sibyo? Nge ndinjira nzana amafaranga uraba uhagaze ku gipangu, hanyuma rero nkwishyure wigendere, bitekerezaho umbwire. Uyu aravuga ati rwose ibintu ntabwo bimenyerewe, ntabwo sanzwe mbikora. Aterega wigira impungenge. Atoke nta kibazo, niba nyine nta kindi kintu kibi kiri bubeho reka nze. Ubwo bidatinze umukobwa bahise bazana, umusore arangije ajya mu gipangu azana n'amafaranga, azana n'agafuka kugira ngo uno mukobwa acuranure ifu ayimushyire mu gafuka kiwe, umusore ayijyane. Ndetse ahangaho umukobwa yabikoze neza kinyamwuga cyane ko ari nako kazi ke yakoraga buri munsi guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Naka kazi yikoreraga, gusa ku cyumweru ntiyakoragaho, yajyaga gusenga. Yari umukobwa unizera Imana cyane ko abakobwa bo mu cyaro baba bagifite imico, wana kabisa baba bafite umuco, si nka bamwe bo mu mujyi. Ariko nabo mu mujyi si bose, ariko bamwe na bamwe nyine hari abo usanga byarabacanze. Umusore yagiye kumwishyura mu ibihumbi 15. Ati bosi reka ngusubize amafaranga yawe banze ukuremo ayanjye ubari yumpa. Ati wampaye mesa? Ati hoya rega ibyo kuba naguhaye menshi nari mbizi, sibyo? Ayo mafaranga yose yafatiye yajyane n'ayawe nta kibazo, ntabwo nshaka kungarurira. Ati yose nyajyane? Cyane rwose nta kibazo yajyane, ibi bifaranga byose mbyitwarire. Ati cyane rwose. Ati kandi ikindi buri munsi ujye ucangaha, buri gihe ujye unzanira ifu nzajya nyikenera buri munsi nyagasani. Umusore yahise amuha ikiraka cyo ko azamugemurira ifu buri munsi. Gusa umukobwa agenda, umusore yakomeje kumwitegereza. Bidatinze umukobwa yageze iwabo, aza yirukanka yishimye. N'ubwa mbere agiye gucuruza agahita ataha kare kandi ifu yose ayimaze. Nyina arangije aravuga ati mwana wa bimeze bite? Yose wayimaze? Ati cyane mama. Atahubwo igitangaje uzi ko iriya fu yaguzwe n'umuntu umwe? Ati umuntu umwe yayiguze yose? Ati cyane. Noneho ikindi yanambwiye ngo buri munsi njye njyana ifu nyimushyire ku gipangu cye, yose ahita yishyura. Ati mwana wawe byiza cyane. Ati urakoze kuza hakiri kare, hariya mu kidomoro nta mazi arimo, numara kurya uze guhita ujya kuvoma rwose. Nibaza kuko ndi bubigenze byanshobeye. Ati mama nta kibazo. Ku munsi ukurikiyeho umukobwa agiye kujya kugurisha ifu, hari umudamu waje avuza induru mu rugo rw'abandi, nta mushyitsi bari biteguye. Avuga ati okay ndatomboye ndahabasanga sha, ndatomboye ndababona. Uyu muryango w'abatindi, abatindi banyakujya, n'agakobwa k'akanyamwanda nk'aka ngaka ndabafashe. Niba bakoze iki? Nabo baratunguwe. Ati gute umukobwa winjije nk'uyu nguyu utarize uturuka mu muryango w'abatindi atinyuka akaza akavugana n'umuhungu wa nyagasani? Nawe unyumvire kandi aya makuru yakuye. Ati umukobwa nzongera kukubonera n'umuhungu wanjye, utwo dusasi nzadupfura. Utwo dusasi wabohesheje twamake nzadupfura, nta n'isoni ugira. Ati ariko mama mbigenze nte koko mpungire he? Wa mugore yasize n'abameneye ifu nicyo cyabatungaga, ariko ifu yarayimennye yose ayimena hasi nyagasani. Bidatinze twigarukira hano, wa musore arimo avuga ati Zubi mwana nabonye umukobwa ndamukunda, kuva twahura n'ubu ngubu ntabwo ndashyira umutima hamwe. Ewana kabisa ibitekerezo byanjye byibereye kuri we,
sindyama ngo sinzire, buri kimwe cyose nkoze mba ndi kumutekereza, ubu nanjye byancana. Alex, wowe ushatse kumbwira ko uri mu rukundo? Wakoze wa kintu, uri mu rukundo wowe? Wow man, gusa biranashimishije. Buriya ni nakize nyine, hari ikintu cyiza nko nta kintu cyiza nko kugira inshuti magara ubwira utuntu twawe. Ati nose uwo mukobwa waba wamubwiye ko umukunda? Ati nyine umwana nabitekereje ariko kubimubwira byananiye, nagize ubwoba. Ubwo sa nkatiye. Ati wagize ubwoba bw'iki? Nyine natinye ko yankatira mwana, kanyanga akantera indobo. Mwana bira bintu ndabitinye no kuva na kera hose, niyo mpamvu ntatereta. Ati Alex wandumbira. Mbwira umukobwa ushobora kwanga umusore nkawe w'ibogari muremure uteye neza wubakise hose. Bakira umukozi yahise aza aravuga ati boss, wa mukobwa wakuzaniye ifu ari hariya ku muryango. Ati iki? Niwo nakubwiraga man, Zubi niwo nakubwiraga. Ushatse kumbwira ko ari we mwamikazi wavugaga w'umutima wawe? Ati cyane, ahubwo reka tujye kumureba. Barishimye. Uyu nguyu yumvise ko wa mukobwa yagarutse byaramunejeje, yahise aza kuri porotaye kureba. Wa musore Zubi ahageze arebye umukobwa Alex yamubwiraga agira mu ubwoba. Ati Alex, ni wowe n'uyu nguyu? Ndetse Zubi yaranarakaye kuri uwo munsi. Ntabwo yari yiteze ko umusore mwiza nka Alex ufite amafaranga yakrashingira umukobwa nk'uyu nguyu w'umukene bita ko ari umutindi. Ndetse umusore yaranamwishyuye amuha amafaranga menshi, we biramunejeje. Nubwo abandi bo babyanze, byabababaje, bamurakariye, we byamunejeje. Baranashwanye kuri uwo munsi. Ati Alex, ntago nari nzi ko rwose wakora ibintu nka biriya. Umukobwa yirirwa ubungana ifu ku muhanda w'inzererezi mwana ngo wamukrashingiye, wamukunze. Bro, uransebeje gusa, uransebeje. Ntago ari biriya nari niteze. Nari nzi ko ni umukobwa muzima. Undi aravuga ati ntuzongere kuvuga uriya mukobwa nabi nkumva, hita unataha. Baratandukanye. Uyu mukobwa nawe yari afite inshuti ye biganaga, gusa inshuti ye yo yakomeze kwiga, ijya kwiga iby'amategeko. None yabaranga bari kuganira, undi amubwira ati humura nawe ubuzima buzagenda neza. Ariko uyu mukobwa yitwaga Mariya aramubwira ati umva mwana, nanjye papa wanjye yifuzaga ko najya kwiga ubuganga, ariko kuva yapfa inzozi zanjye zahise zihagarikira aho ngaho. Nawe ntago yabashe no kundeba basi ngo abonemo nabaye uwo yifuza, no kwiga byahise bihagarariraho. Mwana, ubuzima bwanjye ni bubi, gusa hazaza hanjye nanjye sinzi uko bizagenda. Nakabaye meze nkamwe, turi kumwe mu ishuri, gusa nzasubira kwiga. Disi yanakundaga kwiga. Twigarukira hano kwa Alex ndetse yanakomeretse, afite igikomere ku kaguru, ntago ari gushobora kugenda. Ushobora kwibaza ngo byagenze gute. Muri ako kanya wa mukozi ukora kuri porotaye yaraje aramubwira ati wa mukobwa yagarutse boss. Ari hariya kuri porotaye yazanye ifu. Ati mbigenze gute? Ati genda umubwire yinjire mu nzu. Sasa uno mukobwa yabimubwiye yaravuze ati nose wayifashe ukayijyana ukongera ukagaruka. Ati boss yabyanze, yambwiye ko ugomba kwinjira mu nzu, hanyuma rero ukazana ifu, ubundi rero yamara kukwishyura ukagenda. Umukobwa yinjiyemo afite ubwoba, n'ubwa mbere yinjiyemo yinjiranye ubwoba, ariko nanone yagombaga kwinjira nta kundi. Ubwo muri ako kanya yaje arebye ahantu umusore aba, ni ahantu heza hakeye, ni urupangu runini. We yakomeje kwirangarira bitewe no kunaturuka mu cyaro. Yaje aramusuhuza, uyananje aravuga ati rwose nyine unyihanganire kuba namutindije ntahise ninjira. Tuhora nta kibazo, ifu yihereze uwo musore ayijyane hariya mu gikoni nta kibazo, ubundi nawe nkwishyure witahire nta ribi. Ubwo muri ako kanya yahise ayijyana. Uyananje aramubwira ati mfite ikibazo kimuri kumpa amafaranga menshi, kandi mama wanjye agira impungenge yabonye umpaye amafaranga nkatahana amafaranga menshi arenze ibyo nagurishije, nawe bimutera impungenge. Uyananje avuga ati oya nta kibazo, ariko ntabwo wagakwiye kubigiraho ikibazo. Ubifiteho ikibazo kiki? Ati hoya ntabwo bikunda. Atumva ugenda umubwire ko ari inshuti yawe igufasha, ndetse inshuti yawe magara. Umukobwa agiye kugenda abona igipfuko ku kaguru ka Alex. Arangije arahindukira, niko boss, ahanga ku kaguru wabaye iki? Ati oya nta kibazo, rega nakomeretse, nagiye nsekura kuntuze ku ntebe nkubiseho gutya hita mvunika, rero niyo mpamvu ntubigire impungenge, gusa ndaza kumera neza. Ati hoya buretseho gato ndaje. Umukobwa yahise agenda n'igihunga cyinshi yirukanka, aramubwira ati muntegereje akanya gato ndaje. Agiye he? Umusore yarategereje. Umukobwa yaragiye kuzanira ibyatsi. Hari ukuntu nyine abantu bo mu cyaro badategereza ngo imiti yo kwa muganga ngo iki akakunga, ibintu bita ubwungo murabizi. Yaragiye ashaka ibyatsi bigiye bitandukanye, biki byose aravanga, arangije aramubwira ati umva wowe humura,
ibi ndaza kubyitaho mu kanya gato, uraza kumererwa neza. Alex nawe arangije aratuza yumvira uno mukobwa. Umukobwa yatangiye kumwunga, aramukandakanda ahantu hose yagiye ababara ndetse n'aho yakomeretse, akamubwira ati wihangane uburibwe buraza, ariko ndakubwiza ukuri ko ninsoza uri buze guhita umererwa neza, ntabwo uri buze kongera kukurya cyane, ndetse ejo ndakubwiza ukuri ko uzaba ugenda hanakize. We yabaga yizeye umuti ndetse yaramuvuye. Uno musore amubaza ati se ibi wabyigiye hehe? Ati ibi ni ibintu biri hereditire ga, nyine bisobanuye ngo ni uruhererekane, byaturutse ku gisekuruza kiwawe bigenda bibakurikirana. Ati wawo byiza cyane. Ati na papa yifuzaga ko nzaba umuganga. Ati ariko hari ikintu ushaka kukubwira kimwe, ndagukunda cyane Mariya nyagasani. Mariya arikanga ati ndagukunda n'umutima wanjye wose, ndagukunda n'ubwenge bwanjye bwose, ndetse kuva nakubona ntago ndongera gutuza ngo mbone agahenge mpora ngutekerezaho. Mariya yarikanze. Umusore ahise abimubwiriraho. Wibuke Zubi yamubwiye tugomba kubimubwira, undi nawe rero yahise abimubwira, nubwo Zubi mu kanya twabonye bashwanye. Uyu yarikanze bitewe n'amagambo yumvise umusore yaramubwiye, ahita asohoka yirukanka ati reka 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 reka. Hari ibintu ubona ukabona ntibyakunda. Umukobwa yaraje abitekerezaho, nyina abona yatangiye guhinduka. Mwana wanjye ufite ikihe kibazo? Ati mama nyine nta kibazo mfite, nuko ndangomba ndi kwitegereza ku bijyanye n'akazi, aho nzagurisha ifu, ibintu nk'ibyo. Gusa umukobwa aramubeshye, abeshye nyina ntago aricyo cyamuteye kuba yihebye gutya, ari mu bitekerezo, ahubwo hari uwamubwiye ko amukunda. Ku munsi ukurikiyeho wa musore Alex yategereje ko umukobwa azana ifu. Yanahamagaye wa musekirite agira ngo amubaze ko Mariya yaba yigeze azana ifu, ariko umukozi aramubwira ati ntawe nigeze mbona. Ati nta wigeze uzana ifanga, nta n'uwatambutse kuri porotaye. Ati boss ndakubwiza ukuri, uriya mukobwa simperuka no kumubona, nawe nigeze mbona, nakoze ibishoboka. Ariko ku munsi ukurikiyeho umukobwa arimo atambuka mu muhanda agiye kugurisha ifu nanone, wa musore yamuciye aramubwira ati Mariya kuki utagarutse waretse tukavugana? Basi mpakanya tuvugane sibyo? Mpakanya niyo yaba amasegonda 5 ndashaka kuganira nawe. Ati Alex ntabyo nshaka, winzara muri ibyo bintu byawe, ndacyafite byinshi ushaka kugeraho, ntabwo ushaka umuntu mbabariza umutima, uri gushaka gukina n'amarangamutima yanjye, ntabyo nkeneye. Genda ujye kureba abo muri mu cyiciro kimwe, yewe ntabwo nakundana nawe ngo bikunde, ntabwo bishoboka. Kuri uwo munsi baranarwanye, ibana baragundagurana. Uyu musore aramubwira tumva mpa amatwi muri aka kanya, numara kumpa amatwi nta kibazo ndakurekera ubuzima bwawe mbuvemo, ngende njye kure, ariko banza wumva ibyo nkubwira. Numara kubyumva ndakure kugenda sibyo? Ndakure kugenda toke nta kibazo, ndabyemeye ntari bimbwira. Ndetse umusore nta kindi yakoze, yahise amubwira ati ngwino tujye mu modoka ubundi nkubwire byose. Umusore yaraje abiva umuzingo, aramubwira ati kuva umunsi twahuraga bwa mbere, ubwo wari wikoreye ifu, nahise ngukunda n'umutima wanjye wose, ndetse nanjye nagukunze ku kigero ntabasha kubikontorolaho. Sinzi nanjye nyine urukundo ngukunda buryo ki ndugukundamo, simbizi nanjye n'ibintu bindimo. Uru rukundo ngo rujya aho rushaka kandi mw'abantu mwe. Yaramubwiye ati ariko ntibyakunda, uri umwana wo mu bakire, ngende uwo mu bakene, ngende kumva uri gukira n'amarangamutima yanjye. Umukobwa nawe aramubwira ati nanjye nyine mu by'ukuri nanjye hari ukundi kuntu nabifataga, ati mbwira nta kibazo ibohore, mbwira buri kimwe cyose njye nakora igishoboka cyose, ariko urukundo rwanjye rukagira aho rugera. Ati nanjye ndagukunda cyane nyagasani. Kuba umukobwa nawe yaramukunze, ati ndagukunda cyane ariko sinizeye ko bizacamo. Uyarangira avuga ati byacamo ubuze kumuzana mama wawe, ati ubundi mwereke ko ngukunda bya nyabyo, kandi mwereke ko tuzabigeraho njyewe nawe turi kumwe. Umukobwa yaratashye ababikojeje nyina arangira avuga ati ibyo bintu birize. Ati rwose mama njye ndabyizeye, ahubwo yanambwiye ko ashaka nyine ko azaza mu gahura, kandi n'umusore witonda ufite umutima mwiza, ntago ari nka babandi b'iyi minsi ujya wumva, ariko nyine agira amakenga. Avuga ati mwana wanjye ibyo bintu koko by'inkundu ugiyemo? Ati urabyize? Ati mama njye ndabyizeye cyane rwose, ubitekerezeho. Yanambwiye ko ashaka kuza ahangaha vuba ahangaha. Ati okay ntaribi, ndaza kubitekerezaho nzaguha igisubizo nzakubwira. Ku munsi ukurikiyeho umusore nta nubwo yigeze azuyaza, yayisaza. Ati mama Alex nakubwiraga arahageze. Murokanye imodoka y'isipariki wabo, ndetse Alex yaraje arangije aza ahangaha.
umukobwa arangije aravuga ati n'uyu nguyu nta kibazo. Yaraje amubwira inkuru yose, amubwira buryo ki akunda umwana we. Yarangije aravuga ati mwana wanjye ko ibi bintu bitakunda, uturuka mu bakire, twebwe duturuka mu bakene, umuryango wacu ni uw'abakene, byahuza gute? Urwo rukundo rwanyu rwose ntabwo rwakora, nta mahirwe ndi kubiha. Sinshaka ko umwana wanjye ajya kubabara. Uburyo ki abakire bafata abakene ndabizi, rero ibi bintu ntabwo mbikeneye habe na gato. Ntabwo nkeneye ko umwana wanjye ajya guhura n'agahinda ako twahuye nako, ako twabayemo karahagije. Nta kandi nkeneye ko umwana wanjye ahura nako. Disi umubyeyi yarababariye umwana we, avuga ati ashobora kugenda bakamukoresha nk'umucakara, bakamukoresha cyane aho kugira ngo agende nk'umugore mu rugo. Ati mama wo ntago ari we ndiwe, ntago ari we ndiwe, ibi byose nabinyuranamo n'umwana wawe kandi bikagenda neza. Ati ndamukunda. Ati wapi, ntago byakunda rwose. Icyo nakubwira, genda urebe abo muri mu kigero kimwe, abakire nkawe mubari bo muzabana, umwana wanjye umureke nyagasani. Umusore baramukatiye kuri uwo munsi, bamubwira ko atabana na Mariya, bamubwira ko bitakunda, ntago bari ku rwego rumwe. Ibi bintu biracyakorara ibyo kuvuga ngo nyine umuntu arakunda uwo bari ku rwego rumwe, umukire akunda umukire, umukene akunda umukene. Uyu mukobwa yaraje aravuga ati mama umubwiye ibiki? Ati namubwiye ati sinzongere kumubona hano, sinzongere kwamubona. Umukobwa arikanga. Mama wakoze ibiki? Gute wamubwiye amagambo nk'ayo ngayo? Ati mwana wanjye rega ntimwahuza, ntukaniyoshye utekereza ibintu nk'ibyo, ntago mwahuruza, ntago byavamo. Icyiciro cyacu urakizi. Uyu yaragiye ajya kureba ya nshuti ye Zubi, ndetse Zubi yaje kugera harabyakira, abona bitewe n'uburyo ki mushuti we yakunze umukobwa ntacyo yabikoraho, atangira kujya amugira inama y'icyo yakora. Ndetse yaje aramubwira ati baranyanze, bakoze ibishoboka byose kugira ngo ntazageraho mpurira n'uriya mukobwa. Atari ko Alex mfite agatekerezo. Ati mwana ubu inama yose wangira nayemera, nakoze ibishoboka byose, nkeneye inama zawe, iyo wambwira yose nayemera. Tumva mwana, buri abantu bose bakunda amafaranga, reka ibi bintu tubishoremo amafaranga, sibyo? Ubatema amafaranga babone kuri umubosi, sibyo? Hanyuma hari ukuntu nyine abantu bose hari ukuntu nta muntu wanga amafaranga. Uyarangije arita mu gutwi. Ubwo mbikore gute? We bishoremo amafaranga. Uyu yabanje guhamagara wa mukobwa. Uyu mukobwa aramubwira ati nanjye mama yansembe, yambwiye ko bitakunda icyo wakora cyose, ntabwo twabana kandi ndagukunda cyane, turabikora gute? Sasa byababanye ibibazo. Hari ukuntu abana bikundanira ababyeyi ugasanga niwe kibazo. Gusa uriya mubyeyi nawe ibyo yakoraga byose yabikoreraga umwana we, ntabwo aba yifuriza nawe umwana we, ahubwo nanone yagiraga amakenga akavuga ati umwana wanjye namurekura se akagenda, ugasanga ubuzima agiye kubaho ni bubi, ugasanga agiye kubaho nabi nk'umucakara. Byagenda bite? Ibyo byarabaye. Wa musore bamugiriye inama sasa yo gushoramo ifaranga, yaje kugura ifu y'ibihumbi 5 abaha miliyoni. Nyagasani, tekereza ifu y'ibihumbi 5 ugahita ubaha miliyoni. Uyu mugore arangije aravuga ati iki nicyo nangira abakire, ntago muha agaciro abakene. Ubu uje kungura amafaranga, wampaye 5 by'ifu yanjye naguhaye, izi miliyoni uri kunzanira n'iziki? Uje kugura amarangamutima yanjye, nicyo ushaka? Uje kuyishyura? Sobanura neza umbwire byose. Nyagasani, umusore baramwirukanye no kuri uwo munsi. Uyu yaje kuvugana n'inshuti ye, inshuti ye yasoje kwiga nabo ibonye akazi, ndetse bayihaye kujya gukora nyine ahantu kure aho batazongera guhura. Uyu yavuga ati nzagukumbura. Ati mwana njye mfite ikibazo, nikundiye umusore ariko mama ntago ari kubyemera, ntago ari kumpa amahirwe. Gute mama atandika ngo nkora ibyo nshaka? Maze gukura ndi kureba icyiza n'ikibi, gute bidakunda? Ibibazo byakomeje kuba ibibazo. Wa musore nanone yagarutse kureba Zubi, aramubwira ati nkora iki? Zubi arangije bitekerezaho. Uzi mwana, uzi ikintu uri buze gukora? Hari agatekerezo kamwengiza. Ati nakahe? Niba nyina wuriya mukobwa akunda abakene, waciye bugufi nawe ukigira nk'umukene. Ati gute se? Mwana wakomeje kungira inama nyinshi, ibi byo bikomeje kundenga. Atumva reka nkubwire, hari ukuntu wakwigira nk'umukene, garagara nk'umukene, uhagarika kugaragara nk'umukire, sibyo? Ugende wambara ibyenda bibi, uri kumva? Ugi wabo umwiyereka nk'umukene, uri kumva? Ukora igishoboka cyose, bizarangira kwemeye. Muri ako kanya Alex nawe ntajya atinzamo, direct yahise yambara ibyenda bicikagurishe, ahita ajya iwabo w'umukobwa. Uyarangije hageze, se uyu musore vipi se?
arangije arabitegereza ariko nanone ntiyabitindaho. Ati none se imikino wakinnye bwa mbere iranze none uje wihinduye umukene se? Hayajajajajajajya. Ariko umusore byose yakoraga niko bw'uriya mukobwa. Uyu yaramubwiye ati mwana wanjye uriya musore mureke. Umusore amaze kugenda, nyine mama wa Mariya yaje kumubwira buryo ki agomba kumureka. Ati mama ariko arankunda nanjye ndamukunda. Ati ariko ibyo by'urukundo uvuga ni ibiki? Uzi ko umuntu mumara kubana akaguhinduka akigira nk'atarakuzi? Mwana wanjye simba nkwifuriza ikibi, byose mba nkora ahangaha n'ahazaza hawe niwe nkorera, nta wundi mwana ngira. Rero nshaka kuzakubona wangara ubayeho nk'umucakara. Ibyo nibyo ntashaka. Umukobwa arabyumva kandi kuko nyina ntamwifuriza ikibi. Ariko nanone uyu mukobwa nawe yarakunze nta kundi. Ati mama basi mpa amahirwe bwa rimwe. Ati hoya ntabwo byakunda mwana wanjye, sinakuroha nkureba. Mama ndakwizeza ko ntabwo uzigera wicuza nundeka nkakundana n'uriya musore. Nyina yarabyanze. Mariya rero nta kindi yakoze, yatangiye kujya atoroka iwabo agacika akajya kwirebera wa musore. N'ubundi wanga ko abikora ku neza mu mahoro bikarangira bikoze no ku nabi. Hari abantu bajya bangira gushyingiranwa ngo bashakane bikarangira bashyingiranwe ku mbaraga. Umukobwa yarahageze, ahageze asanga kuri porotaye harafunze, arategereza ngo arebe ko bamukingurira. Akomeza asimbuka arunguruka mo imbere ariko wapi. Amasaha yaricumye, umukobwa yanga kuhava. Disi yaramukunze bya nyabyo, kuhava byaramwangiye. Yicara kuri porotaye arahaguma ati ndahava ari uko aje, ndahava ari uko amubonye. Nyagasani, uru urukundo rubaho rwa nyarwo mw'abantu mwe. Ndetse iminsi ko yakomeje kwicuma, umusore yaje no kugira aho amugurira smartphone. Yamuguriye telefone. Byari ibyishimo, bakundanye mu buryo bw'ibanga, mu buryo butazwi, ariko nanone barakundanye. Sasa unsobanurire ngo aba bantu bazatandukana bigenze bite? Niba nyina ahora amwiyama amubwira ati ntuzagaruke hano, ntuzongere kuvugana n'umukobwa wanjye, umukobwa we nawe akamwiyama akamubwira ati sinzongeye kukubonana n'uriya musore, ariko bagahura mu buryo bw'ibanga, bizarangira gute? Nyagasani, umusore ntiyasibaga kuza iwabo w'umukobwa, bakajyana kuvoma amazi, ndetse ubuzima buryoshye cyane. Bari mu rukundo mu buryo butazwi ariko barurimo. Sasa bari bishimye. Yarabafashe nanone. Wajanga kugira gutati muraho ma. Baramusuhuje. Ariko bafite nubwo bafitemo n'isoni. Uyu mumama yarabihanije inshuro nyinshi zishoboka, ariko banze kuva ku izima. Ati ko mudakomeza se ngo mugende muhagarikishijwe n'icyaho ngaho, mukomeze akazi kanyu murimo nta kibazo, nimukomeze mukore nta ribi. Sasa uyu mukobwa arika mama ko nta kintu atubwiye noneho kibi bite. Bidatinze baje kuganira. Ati rero mwana wanjye nakomeje kwitegereza, nibyo koko ukunda umukobwa wanjye kandi uranamukunda cyane, ariko ikibazo ni kimwe, ntabwo urukundo rwanyu rwakora, nta naho rwagera. Nanjye nabuze icyo nkora. Ese nabo byarabacanze byarabarenze. Umukobwa ari gusenga ati mana wamfashije mama kemera. Ati narakwihanije rwose, kuba umukunda nawe aragukunda ndabizi, ariko ikibazo ni kimwe, nta hantu bizagera, ntabwo muri mu cyiciro kimwe. Ati mama erega nubwo mfata nk'umukire. Ati hoya uko waba uri kose uri umukire, kandi nanone abakire ntabwo bagomba kubana n'abakene. Ati erega kuba mbona ndi umukire gutya ntabwo navutse ndi umukire, kandi nanakuzuriye mu buzima bw'ubukene. Nyagasani reka uzurebe ukuntu byagenze. Yatangiye kumubarira inkuru y'ubuzima bwe, kandi buriya koko abantu bose ureba ari abakire ntabwo baba barakuze ari abakire bamwe, nta nubwo baba baravutse ari abakire. Abenshi usanga baranavukiye mu miryango ikennye, ahubwo bitewe n'ukuntu bakoranye ubushake, bakoze cyane n'imigisha y'Imana ikababa hafi ikababamo, ugasanga nibwo buryo babayemo abakire. Ati njyewe nakuriye mu muryango w'abakene, mbana na mama wanjye na papa, ndetse tubayeho mu buzima butatworoheye bubi, tujya gupagasa tukarya uko twagiye gupagasa. Ati rero ko iminsi yakomeje kwicuma, papa yaje kugeraho abura ubuzima, bisobanuye nyine ise yaje kugeraho arapfa. Amaze gupfa, ubuzima nakomeje kubamo njye nyine bugoranye, njye na mama wanjye. Byose twakoraga tukagerageza kureba uko twakwiteza imbere, najyaga kwiga bigoranye, ndetse banaho bari babayeho mu buzima bubi. Nk'ubuzima uriya mukobwa Mariya na nyina babayemo, nawe nibwo bari babayemo. Nubwo ngubu yakize,
ariko yabanje guca mu buzima bukakaye, ugasanga nyine bari gukorana utuntu twose baradukorana uwa babiri bakora ibishoboka. Rero uriya musore amaze kuva mu ishuri nyine amaze gusoza kwiga nibwo yaje kugira amahirwe abona akazi keza. Bimwe nakubwiraga ati buri ikintu cyose ukora ufitemo n'umugisha w'Imana kirakunda, mujye munibuka gusenga. Iminsi yakomeje kwicuma, ubwo umusore yaje kugeraho abonye akazi karenze, nyina yaramusezeye aramubwira ati mwana wanjye nzakomeza ngukunde, ati kandi ndabizi ko byose tuzabigeraho hamwe nawe ndetse n'Imana ibintu bizajya mu buryo. Nibwo yaje kuvamo umukire, ariko urumva ko nawe ubuzima bw'ubukene abuzi. Ati ibyo mbwiye byose ndabyumvise rwose biranambabaje, ati ariko ntabwo nahita mfata umwanzuro ubu, ndaza kubanza senga Imana mbyereke Imana, igisubizo nzakibaha mu nyuma, wowe genda igisubizo nzakiguha. Gusa hari icyizere ko noneho ubu ngubu wenda byacamo. Umukobwa yaremeye biramushimisha, ariko nubwo bataramenya igisubizo kibizavamo, ariko hari icyizere. Sasa uko iminsi yakomeje kwicuma, nyuma y'amezi 3 barakwereka hari abarangaha mu rukundo, baryoshye ibintu byose ari uburyohe, ewana muri fashion za danje n'imodoka zirenze, amuzengurutsa bameze neza. Ndetse ni wa musore Alex na wa mukobwa. Ubwo Zubi yazaga gusura Alex, hari uwaje arangije avuga ati hani ahangaha nyine hari umuntu wari uri kuguhamagara. Yakomeje kuguhamagara, ndavuga ati reka nkuzanire phone. Zubi arebye ahangaha biramurenga, ati hani rero uriya musore ni inshuti yanjye magara yitwa Zubi, ati musuhuze. Amusuhuje, ati byiza guhura nawe Zubi, ati byiza guhura nawe Mary. Ndetse uyu mukobwa yitwa Maria, ariko nyine hari ukuntu mu busirimu bavuga Mary. Ati hani hari utuntu nandi gukora mube muganira nta kibazo, turi buze gusubira mu kanya. Muri ako kanya umukobwa ngo hari utuntu yari gukora hejuru yahise azamuka, ati umva se mwana Alex, kiriya cyana se wagikuye? Uriya mwana wamukuye mwana ko mbona arenze? Ati mani mbikira mani yeyi uzi ko ari marayika, nikanze amanutse hariya ndumirwa, nabonaga ari ibitangaza biri komba. Atumva uriya mukobwa rero mwite Maria. Ati iki Maria wuhe? Wa mukobwa Jesus Christ niwe mwiza kuriya se? Ati mwana wikabye mani ntabwo bishoboka. Wa mukobwa nakubwira no ku muhanda twajyaga duteka imitwe mani kugira ngo mukundane, byaje guca amati cyane rwose. Ubu yaraje ari kumwe nanjye, ni umwamikazi w'ubuzima bwanjye, guseka kwanjye niwe mbikesha, byose ngenda nkura nabyo byiza niwe mbikesha. Bidatinze baje no gusura iwabo w'umukobwa, nyina ababonye arikanga nyagasani. Wa mukobwa Maria wari umukene utari wishoboye, disi yarasirimutse, nyina murebye yarikanze. Wa musore yatinyaga kumuhanga atazambabariza umwana, atazamufata nabi nk'umucakara. Yararebye nawe arikanga, uyu mwana ntago ari uwanjye, ntago ari Maria mwana wanjye. Mwana we yagize umuntu ubwoba, yarikanze. Bajanga kuganira, uyu musore avuga ati mama ndagushimira cyane rwose, ndagushimira cyane kubw'ibyo wankoreye. Rero kuri no munsi cyatuzanye no kugusura no kugira ngo tukubwire ko dushaka kwimura hano hantu nyagasani. Umukecuru arikanga, ati iki ntabwo bishoboka bana banjye, ibyo muri kuvuga ni bya didimanga. Ari ukuntu umuntu akubwira ibintu ukumva aragutunguye. Ati mwana wanjye ni byati cyane rwose, mupfuka amahanga mbaho umugisha. Baciye bugufi nk'umubyeyi abaho umugisha, ndetse yabagombaga kubasabira umugisha ku Mana. Disi barikundaniraga bya nyabyo, na ba bantu mujya muvuga ngo umukene ntiyakundana n'umukire murebereho. Niba muri kwibuka wa mugore wigeze kujya kuvuga ati sinzongeye kukubonana n'umwana wanjye, uno mugore ni mama wa Alex. Sasa bari baranashwanye bapfa nde uriya mukobwa Maria. Ati umva ndakwingiza rwose nkorera ibishoboka nkure n'umwana wanjye ndamukumbuye. Tekereza ko Alex atarakivugana na nyina kubera uriya mukobwa Maria. Bamuhaye akanya aza kwa Alex kumusaba imbabazi. Alex aravuga ati wampombeje byinshi, nakoze ibishoboka byose, none gute wumva ko nakubabarira? Gute wumva ko nakubabarira? Ari amakosa yose ni wowe, byose niwe wabiteye. Ati mwana wanjye ndabyumva narahemutse, gusa nanjye byose nakoraga twari kukwifuriza neza. Muri ako kanya mama wa Maria yaraje amaze gusirimuka, yuke baramwimuye. Uyamurebye arikanga, yuke baraziranye, yamumeneye agafu. Yigeze kugenda mutuka mubwira nabi. Aranje aramusuza ati muraziranye se? Alex niyo magambo yavuze. Ati mama muraziranye? Ati cyane rwose turaziranye. Ibyo yankoreye arabizi.
ndetse uyu yahise aca bugufi aravuga ati please mbabarira, terega nta mpamvu yo kunshira bugufi, iyo mpamvu ntago ari ngombwa rwose, narakubabariye. Barasuhujanije ndetse bigenda neza, umukene yabana n'umukire bigakunda. Ndabakunda cyane, shimire mwebwe mwese twabanye, duhure mu kubutaha. Inkuru zacu nakagaruka kandi z'ubwenge. Ciao ciao.